Hari n'iyi ngiyi. Aha, Emilio Wisa. Emilio Wisa. Ino sofa se? Imeze neza cyane rwose. Ko Ariko hari iyo naguhitiramo bitewe n'uko nakubonye. Ngaho Iyi ngwino y'ubwami unyereke. rwose imeze neza cyane iyi ngiyi yo. Ni iyi. Rwose nayiguhitiramo Dore. n'umuryango Ikibazo wawe. sino yajya he muri salo kweri? Usanga Iyi ni ufite nini. salon. Ni nini kabisa, ariko ni nziza, nayikunze iyi. Umuntu yagaruka kuza kuyireba. Imeze Ngaho neza. dukomeze Tukajya no turebe n'izindi. Hari n'ibitanda hano haruguru. Hano byose Speakers. Iyi nayo ni isalo, ni Ahubwo- agakoni keza cyane. Haga iyi ni ino, ni kabisa ino ni nziza, ituma na salo yaka. Uri ufite amarido asa gutya bya perfect. Hari n'ibitanda. Iki cyo ni gito, dore ntabwo ari icya, ntabwo ari Ni main. gitoya. Iki ni icy'umwana. Wajyamo umwana. Ariko n'urugero wafashe nka ya salo nakweretse y'ibwami, ntabwo wava muri salo y'ibwami ngo we kurara ku gitanda nacyo Izi diyama se nizo cyangwa ni imitako? Nyine Ni ni imitako. Imitako ariko myiza myiza rwose ntabwo. Kubona igiciro ari miliyoni 500 nacyo ni Ntabwo biba bihenze yoroshye. cyane bitewe kandi binakoze mu bintu kabisa Ariko byo byiyijyana n'iriya kabisa. Cyane ni Ariko ukwanga cyane. Twareba n'ibindi ku buryo. Hari n'indi, iyi nayo ufite na garde-robe. Na abat-jour, ndazibona byose, ndabibona. N'ibi ngibi byose urabijyana. Urumva hano hari ibintu byinshi byiza cyane, tubigiyemo ntabwo wamenya. Nk'ubu reka mwereke. Hano hari igitanda dufite gifite radiyo, ushobora kuryama wiyumvira umuziki. Si byo byonyine. Iki ni igishyashya. Nka telefone yawe, ntabwo ari ngombwa ngo telefone uyiraze ku musego. Njye nturebe se sister, ibintu byose ni ibyawe. Ariko manije we urimo kuvuga gutyo kuri umurara w'itown. Utu tuboro wowe, utu tuboro wamenya ari udukimana shandagaswi, ibi byo ni danger. Uzi uwo musister niwe ubizi. Mere buriya nta kintu watubwira se kuri ubu boro yewe?